Ubundi mabuja ajya mpenda, ajya ambwira ngo urukombe ni Uzi ahantu yagiye kuriya mugore? Sinzi. Ntabwo njye ngira amagambo, sinapfa kuvuga. Wamugariye wa mukozi, wamfashije koko. Aha. Kasi nakwemere ko ejo bundi nzakongera. Aha. Urumva, ngwino nsure ko kidatinda kugaruka vuba se. Ubwo se kije kikahansa? Reka. Ko noneho cyamikana, ko nabonye gifite ibibazo. Agiye mu by'akazi nyine, azagaruka nyuma y'iminsi 3. Ahubwo ngwino Kiriya tujye. kigabo cyawe. Ngwino nyine, kizaza nyuma y'iminsi 3. Ntabwo kiraza, reka. Ubundi mabuja ajya mpenda, ajya ambwira ngo urukombe ni rutoya. Kandebe kambipime. Biranga, birangana. Ndabona bose akunda iki, ngiye bakampa gatoya. Reba, bakaza bagasanga yarasoza amasafuriya y'abandi batapfa. Ubundi hajya amabuja ntagiye buriya ra. Reka nkwereke aya narankubita, ariko sha ibyo nigize sangahe? Saa 8 inamateka n'ibya saa sita sha. Mabuja yarambujije ngo njye nshyira mu ibase, sinzongere gukozamo. Noneho mbonye yanyica iracyase kada wapa gahunda biri kuva. Ubundi ubu ntibari burye ibya nimugoroba bya sata ntibyarangira. Buriya bararira rimwe nimugoroba. Isafuriya ubundi sinamubwiye ko ntazongera koza ibi bisafuriya byose, none banze no kubinyongeza. Baye mbyihorere mu kanya ndaba nongera kubyutsa. N'ubundi turatekera rimwe nimugoroba. Ubwo mabuja agiye na bose akaba atari yaza, ntawamenya, ntawamenya. Buriya bararya niyo bakibundi. Kiriya kigosi kimugendanye mabuja ntabwo kiri bumugurire ka burusheti. Mbiretse ahubwo ako ndashonje, kamanza nikombera isafuriya. Ahubwo siko ngiye kubyozanya. Ariko barya neza bamabuja, barya neza pe. N'ubundi babitetse, abanya babitetse baranyima. You don't know. Wetin be this? You don't know. Mwami. Umeze ute se? Ntabwo urateka? Buriya se nari nzi ko mwariye aho mwari muri. Oya, ntabwo twariye. Nyine nagakwiye kuba natetse, ariko njye ngiye guteka nyine. Urumva nari ndimo koza bino byombo, ariko urumvagana ko mwariye nako si ururebye. Umva nyine, utagira ngo nje nkukanga, ariko musigaye mufite umwanda. Umwanda se? Reba nawe, reba. Ariko ibi ni mabuja wabishyizeho, njye nari nabivanye. Ugiye kubashyira mabuja. Ese bose izi bote si izawe? Ahubwo narababwiye ngo ibintu mujye mubikura aha ngaha. Umva nyine mwamina mukozi wanjye, umva nyine ikintu kimwe. Nsanze hararaguru hakinguye, kandi mashini yanjye bayitwaye. Bayitwaye? None nsanze na madamu nawe uhari. Ntabwo waba uzi ahantu yagiye kuriya mugore? Sinzi. Ntabwo njye ngira amagambo, sinapfa kuvuga. Wamugariye wa mukozi, wamfashije koko. Aha. Kasi nakwemere ko ejo bundi nzakongera. Aha, uzanyongera se ko najyaga ndya ibyasigaye, nabyo uzabimpa? Cisha bugufi twumvikane se, wenda nzakugurire na ka kantu. Mfashe ubwira ahantu madamu yagiye kugira naho bageraho kunyiba koko. Kereka uya Urimo satani. Ayo ushaka yose ndayaguha, ariko mbwira ahantu yagiye. Yampaye 10 ngo simpapfa, yampanganye. Kuba gatatu. 15. Ni Amayi uramenye ako kantu. Wapi. Ahubwo se yagiye he? Urampa 5. Nabwo ndayaguha. Angahe? Ayo ushaka ndayaguha, ariko umbwira ahantu mabuja. Ayo nshaka. Fasha, fasha, fasha. Ndakongeza pe. Uranyongeza? Ndakongeza, mbabare ariko. Aha, nayo maze iki? Nayo maze iki? Sibikoze by'iki gikona. Ariko gusuka nkwese. Bamfashije. Mpa bibiri. Yari yambaye 10, ariko mpa bibiri nkwese. Fasha, ndi bubiguhe. Ndabikira ku ya nimero yawe, sibyo? Ubwo se umbeshye? Kugira ndabiguha. Yewe, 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 ajyanye n'abamutoranye. Reka mbwire Satani, reka mbwire neza we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ya power. Yongeye kujyana na yanjye ngera yabo. Ngo nabonye noneho uyu munsi yambaye neza kukurusha. Kora akazi, kora akazi, ibiceri byawe bimaze kubigwa. Bose nizere ko utambaba, ariko nijijishe ntabyo, sinjye ubikubwiye. Ubu nanjye ubwanjye ngiye kugenda nireze. Sinjye ubikubwiye rwose, kandi ndagihamije, ndayarinda kenza ndakina kitayambaye. Noneho kitayambaye ibyo nagikorera cyasanga iri sangiye bireba se nanjye azi ko mwamiye navuye mu cyaro ngiye ndi gukira. Akubundi ubu ngubu mabuja mufitiye ibanga, bosi nawe twabaye inshuti. Nzabyoza ejo, nzabyoza ejo, abo kamwe nikora utuntu tw'utumanyeri. Ubundi ubu ngubu mu kanya kujya ngo ndaguramikira akaga karanciye bine, kanciye bine, ndabaraho 1000 na mabuja nayo tutamwishyuza, sinagasunika haba nikora utuntu tw'udusiporo. Cyagiye mu kazi, bivuze ko ari ikiziririzo n'umugore babiri wasanga wenda cyagiye no kurindagira kwa muganga. Kandi tukaba tugeze hafi no mu rugo, none si ubwo ngubwo. Urumva we n'insure gatinda kugaruka vuba se? Ubwo se kije kikahansa? Reka. Ko noneho cyane kandi ko nabonye igiti. Agiye mu by'akazi nyine, azagaruka nyuma y'iminsi 3. Ahubwo ngwino nyine, kizaza nyuma y'iminsi 3. Ntabwo kiraza, reka mbanze nsomeho ariko. Garuka, garuka agakabutura, garuka agakabutura, nagaruka. Shiri, mbabara rwose. Ujyana agakabutura, garuka. Twavuganye ngo iki? Madamu, nibyo nakubwiye. Mbabarira Kuko nyine. ngo nagiye ku kazi. None se ko ni musaza wanjye yaje kunsura. Kopaje, kopaje hano n'ibi biyoga muba mwazanye hano hasi, urikumva? Narakubwiye sha. Ndavuze gutera kopaje 10, urikumva? Wowe nibyo twavuganye. Shiri nyine. Babarira, umbwize ukuri. Umusaza wanjye nyine, mbabarira. Oya, natere kopaje byawe, tugiye kubisubiramo mu kanya. Pompaje nazishobora igihange hanze bose. Iyi ni inzoga se? Shiri nyine, basi busomaho, basi umureke. Cyaka nari ifite we. Somaho wenda ntukamara ako kanya, sibyo? Ariko ntabwo nirengagije ko turi buze kuvuga kunamuka. Aya bose we, ntabwo nunamutse. Harya ino nzoga ni iyihera? Kabwa kabutura. Urakumva ute se? Harya ni mama nawe utiruka. Injira, injira aha. Ndavuze ngo injira aha. Umukozi wawe mwamenye ibintu yambwiye, ndabizi. Abatari induru y'ibiti ndanze nywera, ngiye kugukubita, sibyo? Ku buryo utazongera no kugeza uva hano. Garuka, sibyo? Madamu mwiza, reka nkubwire, iyi ngeso yawe ni mbi. Ibyo bintu ntabwo mbikunda, sibyo? Basi mbabara shiri, mbabara. Yavuze ngo ryama hano, ryama hano. None se shiri, wambwiye ko nazongera. Njyewe bambwiye ko ntukarabye, ntabwo dusenga. Turasenga. Ntabwo twasezeranye? Twasezeranye. Ujye utumye utwaciye. Basi mbabarira. Umukozi wa mwamini yambwiye ngo iki, sibyo? Nubwo yambwiye ngo singo tubwire. Ariko n'ubwa mbere byari bibayeho umugabo. Nibyo, n'ubwa mbere ngo cyagiye, ngo cyagiye, ngo Cyagiye wavugaga ngo Mbabarira, ntabwo nzongera kugambira iwawe, ntabwo Ibyo ngiye Cyagiye. Ntabwo nzasubira, mugabo. Ntabwo uzasubira? Ntabwo nzongera. Mwamine, mwami. Yego mabuja. Erega wanasinziye, nta n'isoni. Niba icyo wakoze. Ibikize mabuja? Ubu nta soni ufite? Ibikize mabuja? Ntabwo none se Ubu si ibi ni ibiki? Oya se, baretse kubaza Ahubwo wisinziriye. Oya. Urangije Mabuja. wabwiye bosi ko nanagiye. Bose twe twabana kuva kare, bosi wawe. Ubu ntabwo uri kumbe. Bosi wawe. None se kambwiye Ubu ko wamubwiye ko hari ahantu nari nagiye. Aha, bosi wawe, nako bosi wanjye, bosi wanjye wanjye. Muheruka mu gitondo. Ubundi umuhozeho koko wamubwiye. Mbese njyewe mugize none se mabuja baragize se? Tugira ibiki se ahubwo, ko yari agiye kunkubita ngo nari nagiye gusambana? None se karaturanye ntayiba. Uramemukiye wa mukozi, urananiye, kandi niwongera nzakwirukana, utazatuma dukubuza. Niwongera nzakwirukana amahembe, ntuzongere gukora ikosa Ako wakoze. mabuja, njye na bibiri bampaye bana nayabarekera. None se kuki watumye aguha amafaranga kandi uzi ibyo tuba twavuganye? Hajya bayampaye, nabeshyaga. Gira vuba kubuzana ibiryo twakire, bosi yaje. Se si musuvuye mbaga mwareba ibintu by'amaburushete? Wapi, kiriya kigabuza ibintu cyankoreye. Ntabwo keguka se? Wapi, tuhoya turaje, ngeze mu rugo nyine nje tuzanye ko nyine vuga gahoro hatagira umuntu utwumva. Abaturanyi hirya babumva. Ariko urabona- Ngeze mu rugo tuje, nkinguye urugi sanga bosi arimo. Ariko ubundi reka nkwereke. Reka nkwereke, ubwo urabizi andusha amafaranga kamwe uko tuzajya tubigenza. N'ubundi jya ugenda ugure, jyaye kuri gahunda, nzajya byose nzajya ngira, sibyo? Ikibazo nawe karaguye. Karaguye, nabonye usigaye nawe ntazi ibyo wigira. Buriya kamubwire nka bibiri bosi yampaye, umva ka gakobwa gakora ahandi hagana haruguru kwa Nadi. Aya, umva. Erega ni nkawe mbanisha, ariko nyine bigaragaza mu maso yawe.